Mazina yanje ni Olivier Mpenzi. Aba ndi Head of Personal and Direct Banking for Ecobank Rwanda. Gerageje kubisobanura mu Kinyarwanda, personal banking ni VIP client na direct banking ni mass market. No kuvuga nshinzwe abakiriya individuel bo mu buryo bwose yaba ba VIP ndetse n'abandi bose basanzwe. Tugiye mu bwoko bw'inguzanyo, inguzanyo y'inzu ihabwa umukiriya wese ubishatse. No kuvuga ngo ubaye ubasha gucisha umushahara wawe muri Ecobank ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri wemere kwa wasaba inguzanyo y'inzu ijyanye n'ubushobozi bwawe kandi ukayemererwa, Ecobank ikagufasha kuyibona. Hari ubwo ku bunyuranye bw'inguzanyo y'inzu, yaba inzu yuzuye cyangwa se inzu y'ubwubatsi, ibyo byose Ecobank murafatanya muri iyo nzira, iyo jani mukayigenda hamwe mpaka irangiye kandi umukiriya anyuzwe. Umukiriya wamaze gusaba inguzanyo akayibona, afite uburenganzira bwo kuba yayishyura mu gihe kirekire cyangwa se kigufi. Ni ukuvuga ngo ashobora kwishyura inguzanyo kugeza ku myaka 15, ariko ku bushake bw'umukiriya yemerewe no kuba yayishyura yaba mu myaka 5 ndetse n'icumi ndetse no hasi yaho, byose urabyemerewe. Ariko akarusho kuri iyo nguzanyo, iyo wishyuye mbere nta mpande tuguca, wishyura ayo mafaranga uko ubishaka kandi ukaba wakwemererwa umaze kwishyura gufata indi nguzanyo. Ni ukuvuga ngo yaba no mu myaka 3 ufite ubushobozi bwo kwishyura ya nguzanyo, byose urabyemerewe, tukabigufasha ndetse tukagufasha no kuba wafata n'indi nguzanyo y'inzu ya kabiri. Muri cya gihe cy'imyaka 15 wa mukiriya amaze gufata inguzanyo y'inzu, aba yishyura kuri wa mushahara wiwe, ashobora no kuba yabona andi mafaranga bitewe n'ibindi bintu akora, akaza akavuga ati: nabonye amafaranga bwa bwishyu ndabubonye, ndashaka kwishyura ya nguzanyo mwampaye mu mwaka umwe cyangwa ibiri cyangwa itatu, cyangwa se akanazamuka no mu ntera mu kazi yakoraga akabona ubushobozi busumbyeho ubwo yari afite. Ibyo byose turabimwemerera, tukabihindura, tukabyajustinga, kuko intego yacu ni ukugira ngo dufashe umukiriya abashe kwishyura mu buryo butamuvunye, mu buryo bumworoheye, kandi akakomeza no gutera imbere ndetse na ya nzu ndetse n'ibindi akaba yabasha kubigeraho. Umukiriya kugira ngo ya mafaranga yasabye yabone, ntabwo ari twe tugena agaciro ku mukiriya. Umukiriya ni we ugena agaciro cyangwa se amafaranga akeneye gusaba azahwana n'inzu yifuza. Twe nka banki icyo dukora, tugendera ku bushobozi bw'afite, ariko tutarengeje 50% y'umushahara ahembwa ku kwezi. Icyo gihe yaje avuga ngo ashaka amafaranga arengeje cyangwa se adahorana na 50% yasabaga, icyo gihe turicara twebwe na wa mukiriya tukamwereka imibare ibihwana nabyo, akabasha kuba yagabanya cyangwa se akanongera, byose biba bishoboka. Ariko umukiriya niwe yigenera agaciro k'inzu bigendeye n'ubushobozi bwe afite. Niyo yabona agaciro k'amafaranga ari munsi cyangwa se ari hejuru, hashira igihe runaka ubushobozi bwe bukazamuka, wa mukiriya yemerewe kugaruka agasaba ibyo twita top up, akabona andi mafaranga yisumbuyeho, cyangwa se ufite ya nzu ya mortgage uyifite ugashaka gukora renovation bitewe n'uko n'ubushobozi bwawe bwazamutse, nabyo urabyemerewe, uragaruka ugasaba amafaranga yo gukora renovation cyangwa se yo guhindura structure y'inzu yawe, byose urabyemerewe, uraza wadusanga Ecobank tukagufasha, ukabona ya mafaranga, ukabona icyo wifuza, ukabasha no gutera imbere. Umuntu uwo ari we wese yifuza kugira aho atuye, yifuza kugira aho ataha atari mu bukode, kuko ubukode buravuna. Amafaranga y'ubukode uwo yaha undi muntu, amafaranga y'ubukode hashyira igihe runaka ugasanga wowe ntacyo byagufashije, ahubwo amafaranga warayatanze. Niyo mpamvu tushishikariza abantu twabwira dute ya mafaranga y'ubukode yatangemo amafaranga wishyura ya nguzanyo wafashe, nyuma y'igihe runaka ya nguzanyo zarangiza kuyishyura n'inzu yawe uyirimo, ndetse binagufasha kuba wafata n'inguzanyo ya kabiri ukaba watunga inzu ebyiri, eshatu ndetse n'enye. Niho Ecobank tuvuga tuti reka tugire Abanyarwanda, tugire abakiriya bacu inama, tubakangurira gufata inzu, tubakangurira kubaka, tubakangurira kugira aho batuye, kuko nibyo bifasha gutera imbere, nibyo bifasha kuba nk'umuryango, nk'umukiriya uwo ari we wese wacu yabasha kugira aho atuye akahitirirwa ndetse ari nahe.
COVID, hari abakiriya bahuye n'ibibazo byo kutishyura inguzanyo, bitewe n'uko hari ababuze akazi, bitewe n'uko hari abagabanyirijwe umushahara, bityo bikabagora kugira ngo bamitinge kugira ngo babashe kwishyura ya nguzanyo bishyuraga ku gihe ndetse n'ubukererwe busamo. Icyo twakoze nka Ecobank, twarabasanze turabahamagara, n'abandi baratugana batubwira ko bagize imbogamizi zo kwishyura muri iki gihe cya COVID. Icyo gihe nka Ecobank tukwemerera ko ubasha kongera igihe. Niba loni yawe yari isigaje umwaka ukayongera ukayishyira ku myaka itatu, cyangwa se mu gihe wabuze akazi uteganya kubona kandi mu gihe cy'amezi runaka, uraza ukabisaba tugakora ibyo bita restructuring, noneho wa mukiriya akabasha kugira ya periode de grace yo kuba atari kwishyura ari kwisuganya, cyangwa se ashakisha akandi kazi yabasha kukabona bikamufasha akakomeza akishyura. Kuko umugambi wacu si uko abakiriya bananirwa kwishyura, ibyifuzo byacu ni uko abakiriya bishyura neza ndetse bagakomeza kuba bari royo kuri twebwe. Niyo mpamvu tubasanga tukabagira inama, tugafashanya, tukabasha kubafasha muri iyo jani, muri iyo nzira yose n'uko rugenda afite rwo kugira ngo yishyure ya nguzanyo ndetse azayirangize. Ntabwo dutanga inguzanyo y'inzu yonyine yo guturamo, dutanga n'izindi nguzanyo, dutanga kalon imodoka, kuko muri iki gihe uwo ari wese akenera imodoka yo kugendamo ni needs, ntabwo ikiri leaks nka kera. Kuko ifite imodoka yawe bwite igufasha kugera ahantu wifuza kugera ku gihe, ndetse ugakora n'izindi mbese zawe zikeneye transport bikagufasha, umuryango cyangwa inshuti yaba n'ibindi. Imodoka irakenewe cyane muri iki gihe, tugufasha kuba wagura imodoka wifuza, tugufasha kuba wakwaka inguzanyo yo bita personal loan, credit personnel, nayo turayiguha yishyurwa mu gihe kitari kirekire nk'icy'inzu. Murakoze abakiriya bose, ndabakangurira kuza muri Ecobank, amarembo aruguruye kandi muzakirwa neza. Ntabwo nashidikanya ko muzanyurwa na serivisi zacu ndetse n'izindi facilities mwakenera gushaka cyangwa se gufata muri Ecobank, zose zirahari, turahari ku bwanyu.